thématique Mhm. se ubujura ejo ribu ziko yerekanye abajura biba bakiba n'imodoka izo modoka bibyo bakazijyana ku mastasiyo kunywa esanse ntibishyure bava kuri esanse bagakatira kuri supermarket bagafata inzoga zihenze bagakubita muri buto ntibishyure bakigendera bakigira ikagarama mu nzu Kagarama ya Kicukiro. Kagarama ya Kicukiro bakajya mu nzu bagakora house party bagahamagara mu nzu ariko muri iyo nzu bagahostingwa cyangwa bakakirwa na bamwe mu bahanzi barimo n'uwitwa Ish Kevin akaririmbo ka Ish Kevin waba uzi ngo uducishirizeho ahubwo icyo nzi ni uko uyu Ish Kevin niba wibuka inkuru y'umukobwa ngo wigeze ngo usambanywa ku myaka bamwe b'imiryango ye bavugaga ko ari mutoya icyo gihe hari harimo uyu Ish Kevin na Davis harimo n'uwitwa Davis D noneho babafata ngo bararanye ako gakobwa ngo kakaba ko mu miryango ikomeye cyakora umukobwa nyuma naje kumubona mu itangazamakuru arimo aravuga ati giye ibyo bintu bavuga ko ndi umwana ntabwo mbizi sinumva abantu banjye nera uko bimeze ariko giye ifite indangamuntu indangamuntu ati rwose ababyeyi be babone ngo ababyeyi bivuga ko ari abo mu miryango ikomeye bakaba baziranye n'abo mu biturika hanyuma rero ngo babonye umwana adatashye bahita batangira guhamagara ku byombo bya batangira gukoresha ihuza nzira ry'ibiturika aha ndakereka sinakubwira abari hirya no hino barakadiriya bakagerageza rojya za bakoresha ni coordinates na over za coordinate tango 6 zizirwe guki umva bati twabuze umwana abantu babashye ubwonko dafadaga hamagara avuga ati uyu mwana aratabonetse muravuga icyo muriho mu gushakisha baza gusanga Ish Kevin n'uyu Davis dakana barakaryamanye umwana bamugezeho aba bahungu baje gufatwa barafungwa numva batarabuze nk'amezi abiri bamaramo bakiri mu kuburana rero nibwo bagaragaje uriya wundi twavuze ntago ari Davis ngo ni Kevin Kade ni Kevin Kade ni wari uri kumwe n'uyu muri iyo saga urimo kuvuga ntabwo ari Ish Kevin no ntago ari Davis D twavugaga Ish Kevin na Davis D ninde se ubundi ni Kevin Kade na n'uyu nyine Ish Kevin niwe utarimo uyu wagaragaye mu bari niwe utarimo kuko niwe twari ariko Ish Kevin arimo niryo byo byahise binza mu mutwe cyane ko ibintu bya muzike na showbiz arakoze cyane rwira mike ariko uyu nyine urumva hari saga zidakwiye kukuzaho ukiri mu myaka y'abatoya zidakwiye yego ukiri mu myaka ye y'ubujene ese urumva umuhanzi yatandukana gute n'abana oya mbere yo kuba umuhanzi turareba ikigero mese wowe umurebye mu maso urabona mu myaka ari mukuru uriya muhungu se ye ntabwo ari bakuru ubwo umuntu ukora nuko ndeba Jean Paul yabatwimye amafoto bagaragara bose n'ushaka kuyaduhe ko nayabonye mu bitangazamakuru babafite wese uravunwa n'ubunyamwuga bw'iki baduhe kuko koribu yaberekanye ye ikibazo gihari ni iki ete waramutse neza wapi Kevin nta urimo mu babo bakobwa ahubwo n'umwe mu barapa bakomeye mu njyana ya trapish music uwagatahanye ni Kade wapi Ish Kevin nta wari urimo ahubwo ni Davis D na Kade na Kevin Kade none abantu batandatu numvishemo ubuhamya bw'umukobwa ari amafoto Jean Paul aduha tuguha amafoto ajyanye n'igikorwa nibura ari ariko n'abasirimu wowe oya urumva nese ubundi hari umuntu wahoze anyereka videwo ari kunyereka ukuntu bamwibye muri kenkayori ariko wabireba nyine ukabona ni ubujura bw'igisirimu cyane umuntu araza yamara kuza ese umuntu araza yamara kuza akavuga ati manurira ibi manurira ibi manurira ibi ukamanura ati pakira
ugahugira mu gupakira biriya wena nawe akabakwereka ko hari utwo apakira agasa n'usohoka ubwo ariko ari gushaka uburyo uzubara yarangiza agasa n'usohoka ati reka ndebe umotari antwaze sibyo igihe ukirangaye gatoya yicara kuri moto byo agaca njyagurutse ubwo rero urumva ko abantu n'ukuba maso abantu n'ukuba maso bajye bumva cyane ahisigeze nyina no gutera imbere mu kuba amabandi ntabwo byoroshye hari abandi rero hari inkuru nahoze ndimo kuvugaho ndabona hari abavandimwe barimo gukomentinga hano bavuze ngo hari abantu nyine 9 bafatiwe ururimbo bagira batizebo ubo ni ba injeniyeri ntubona ko muri abo ngabo twavugaga batandatu harimo abakanishi 4 nabo rero bashora nubwo batavuze status yabo neza hari ukuntu umuntu yacukura umwobo akawukura mu nzu akawerekeza mu butaka akawucisha munsi y'umuhanda akawutu ugatunguka mu kiyaga babandi nabonye ngo bacukuye umwobo ubajyana gucukura amabuye y'agaciro se irurindo no mwobo asungana gute mwungana gute usumwe mwobo ucamo abantu nyine bagucamo bagiye gushobora gusanga niyo nzu ubwayo aho yubatse ari ku mabuye y'agaciro n'urugero bakaba baratangiye bacukura bacukura mu nzu yabo kuko harimo amabuye y'agaciro sintekereza ko nyine wabyumva wabyumva yakumva ko uwo mwobo ungana uti kandi uko nkureba ku mafoto Jean Paul uko ureba ku mafoto nuriya uriya se buri wajya mu muzika gumi ihagaze oya Jean Paul rero ku kinyamakuru Bwiza niho nabonye bakoresheje ifoto ya nyayo ntekereza bigaragara ko ari umwobo bacukuye mu nzu ngo bashyiragaho beto hejuru mu nzu nyine bashyiragaho beto mu nzu z'abantu habamwe amarurirwa ndabona ari abantu bafatiye mu kibona polisi mu karere muri ako karere ku mugoroba kwa gatandatu mu masimu bacukuye mu nzu ebyiri zegeranye ziri mu mudugudu wa Gasenga akagari ka Kivugiza mu murenge wa Masoro hanyuma umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyaruguru mwise neza Jean Paul avuga ko bafatiwe mu bikorwa polisi yari yatangije operations byo kurwanya ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bunyuranije n'amategeko ariko bajye kurebana baba babandi bishoronge rero uyu mwobo ntabwo batubwira aho wese bavuga ko bawucukuye winjira mu mazi bavuga gutye ngo amazi ayo mazi nyine mu mazi bajyaga bagiye bagiye kurunga ngo batanu muri mwo bafashwe binjiye muri iyo myobo mu gihe cya saa 10 atari none suriya mwobo urabona wa winjiramo ukatambikwa ukamanuka ukazagera ukagera mu metero 200 munsi y'umuhanda koko ibyo ucukuyemo ukabishyira he ukabigarura mu nzu inzu yajyamo biri inzu yajyamo ariko urumva metero 200 uko zireshya metero 200 ntabwo ari ubujya kuzimu ni ugutambika baratambikaga ntabwo ni wandi ntabwo iyo bitaka wabirekera mu nzu ubusi inzu yaba ingana iki yajyamo ibyo bitaka bingana gutya ahubwo gihari ikintu natekerezaga bashobora kuba baracukuye bashobora kuba barubatse ahantu hegeranye na rigori zirazubaka ku muhanda bagakomereza noneho bagacukura ku bagatoka bageza kuri rigori bagakomereza muri rigori bari bafite ubushobozi bwo gucukura umwobo munsi y'umuhanda cyereka wahageze ukabipima ureba nibwo wagerageza kubyumva ariko abajura bagira yabo ntabwo wabonye kimwe nuko kandi mu mazu y'abantu nabo habamwe ibitahabera mu ibirori hari umusaza umwe hari umusaza mu gihe cya za 95 95 gutyo hafi na 6 hari mu gihe hari mu gihe cy'abacengezi u Rwanda rwari rutariyubaka inzego z'umutekano zigifite byinshi haba imbere mu gihugu no ku nkiko z'igihugu noneho umusaza rero ni mu rugo bari bafite abana bakuze rwa rugo rwari rubyiruye nk'abasore 3-4 gutyo babyirukiye icyarimwe ubona ari abasore
noneho uko bicaye mu byaro rero barira kubarira barya byaryaga bicaye imbere y'amashyiga bacanye muziko noneho abasore rero ntiwabuza kuganira ibyabo noneho uko baganira babaga bari gusubiramo ibiri kuba hirya no hino abacengeze bateye kwa naka hari harimo n'umuhungu wa naka urumva bivuga ko mu bateye kwa naka hari harimo n'umuhungu wa naka ko urumva n'abantu baziranye ni muri za nyamasheke arangije isara ababwira ati mva mwabandamwe ati ne murye murye mujye kuryama inzu bayiriramo ntabwo bayivugiramo umusaza rero yaje kumenya ko burya ibyo yavuze ari byo yagiye kukabari kwigurira urwagwa yarafite agacuma ajya kugenda bakamusukiramo akigarukira nka bya bindi by'ururinda yagiye ku gasantire kwigurira urwagwa ahageza kubitana n'abasirikare bari bacyambara ya myenda ya mukotanyi yego bati muzee bati bute ati ni byiza ati se bana banje ati hari kibona hari kibi noneho cyabaye uzi bati oya bati oya ntacyo bati harya muze nginzu bayiriramo musaza turuno ubwonko vuba vuba yaravuga ati kabisa ati mwarabyumvise yatariko niko kuri niko kuri ati ati niko inzu niyo kuriramo rero izi nzu zacu mubona bakubwira ngo tuzituyemo bakubwira ngo tuzikoreramo ibiziberamo namarorerwa inzu yo kwa kazungu uramutse uyigezeho nicyo cyobo impamvu nakubwira ngo itaka ringana gutyo ntijyajyamo nuko umwobo kazungu yari yacukuye urebye itaka byari ryaravuyemo byamusabye gusenya ibyumba bibiri kugira ngo abone hari stoka kandi we yaranarikoreshaga kuko iyo yamaraga ngo gushyiramo uwo yishe yashyiragaho kushe agashyiramo uwo yishe agashyiraho agataka ko kurenza hiyo kushe nyine kugira ngo umuntu ukuzamukamo n'ibindi no kuraburiza nababibona ntibikunde hari akumbaga horaga afunze rero inzu iriya muri nyamasheke n'uhundi ahitwa mu murenge wa Bushenge ngira ngo reka tubaho tuvugishe Maurice abanza tubwire uko byifashe hariya mu burasirazuba bw'u Rwanda waramutse neza Maurice waramutse neza cyane abe dere tugwamugaye mu kiganiro imbunda y'ukuri cya B&B kugira ngo tubwire uko byifashe aho ngaho mu karere ka Nyagatare Gatsibo cyangwa se n'ahandi muri burasirazuba waho ufite amakuru reka mbere kuri bya bitera bishuti bya Jonathan yego babita babyara bacu bitera bishuti bya Jonathan ubwo duherukana twavugaga yuko byakumiriwe washyiraho n'abarinzi babirinda kugira ngo bitaza mu ngo z'abaturage byari bimaze kuzengereza abantu bigatwara amafunguro bikinjira mu nzu abagore barimo kurekara amako ngo bishobora ngo bumvishe amakuru y'uko i Musanze ari uwo byarongoye ngo nabo bafite impungenge z'uko bishobora kubagirira nk'ibyo ngibyo bitaraza nyuma yo gukingiranwa mu mikinga aho bita mu biti by'imikinga ngo ni abazi Nyagatare iruhande rw'umugezi w'umuvumba munsi y'umujyi wa Nyagatare neza neza bikanarindwa bitera byabuze icyo bijya biracomoka birigendera yego kugeza ubu ngubu nta makuru aramenyekana y'ahantu ibitera byagiye ariko ibitera byarigendeye nta bihari ibitera ubu ngubu nta bihari ejo nari maze iminsi numva amakuru ariko ejo nanjye ninjiye mu mikinga ndagenda neza